Ese ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose, mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda. Mana waraturengeye, iyo ataba wowe ahacu haba haribagiranye, ariko turagushimye ko tugeze aya masaha duhumeka umwuka w'abazima, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi, twese tuboneze rwose, tubabarire ibyaha n'ibicumuro, mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira usubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, twemerere indirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya w'umugisha ntube imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke, bitubisene twizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 22 mu ndirimbo z'agakiza. Yesu Umwami niwe utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyeshe ubuntu bwanjye. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntegeka ubu numa mwami ubundi imbere yawe. Umuntu w'Imana yaravuze ati njye ntacyo nishoboreye, ariko ashyuhijwe n'umuriro ati Mana none uzuntume. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntegeka ubu numa mwami ubundi imbere yawe. Hari abantu benshi bazimira batamenya Umwami Yesu Kristo, muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu. Mana yanjye ntegeka ubu numa mwami ubundi imbere yawe. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi Umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntegeka ubu numa mwami ubundi imbere yawe. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi Umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro, Mana yanjye ntegeka ubu numa mwami ubundi imbere yawe. Amen, amen. Muririmbyi aratubwiye ngo Yesu Umwami niwe utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyeshe ubuntu bwanjye. Imana ishimwe. Bene data, Yesu Umwami ari kutubaza ngo ninde atumye mu murima we. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Twinginge nyir'umurima yohereze abasaruzi mu murima we. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nimuhaguruke mwambare imbaraga, dukore umurimo wa data kuko tuzahembwa. Imana ishimwe. Ni wowe kubwira abo ubwira, ni wowe kubwira abo batari bamenya Yesu, ni wowe kubwira abo bazimiye, ni wowe kubwira abari mu bidafite umumaro bakabivamo bakaza bakakira imbabazi za Yesu. Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi, Yesu aracyateze amaboko kugira ngo yakire umuntu wese. Mwene data, ndagira ngo ugire umwete, wambare imbaraga, uvuge ibya Yesu, ubwire abantu ibya Yesu, babwire ko Yesu akiza, babwire ko Yesu aruhura, babwire ko Yesu afite urukundo rwinshi, babwire ko Yesu ari inshuti nziza. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo ntiwisuzugure, ugende uko imbaraga zawe zingana, mu bushobozi bwawe ufite. Ndagira ngo nkubwire ngo ubikore, kandi data azaguhemba. Ugomba kumenyesha abantu ubuntu bwa Yesu, ugomba kubwira abantu ko Yesu agira neza. Yesu amaze kuzuka ari kumwe n'abigishwa be, yarabatumye, arangije arababwira ngo nimugende, mugende mwigishe abantu bose, muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, abazemera muzababatize, mugende mubabwire iby'imbabazi z'Imana, mugende mubabwire ibyo kwihana ibyaha. Mwene data, ndagira nkubwire ngo misiyo ufite ni uko uvuga iby'Imana, misiyo ufite ni uko ukoresha igihe cyawe ntikigupfire ubusa, ukabwira abantu kuva mu byaha, kandi ukababwira ko Imana ifite imbabazi, ko ikiri ku ntebe y'imbabazi. Imana itugirire neza, Imana izaduhemba. Ngo Mana yanjye, ngo ntegeke ubu, ngo unkoze ikara ry'umuriro, ngo unkozeho ikara ry'umuriro, ngo Mana yanjye ntegeke ubu, ngo ntuma mwami ndi imbere yawe. Bene data, birakwiye ko tubwira Imana ikadukozaho ikara ry'umuriro, birakwiye ko tubwira Imana ikaduha imbaraga, ikadutinyura, ikatwuzuza Mwuka Wera kugira ngo tubashe gutinyuka, kugira ngo tugende tubwire amahanga yose, kugira ngo tugende twigishe amahanga yose, kugira ngo tubwire abo dukorana, kugira ngo tubwire abo tugendana. Ntabwo twabishobora Imana itaduhaye imbaraga. Birakwiye rero kubwira Imana ikagukora ku munwa, ikagukora ku maso, ikagukora ku matwi, ukamenya icyo ugomba kuvuga, ukamenya ibyo ukwiye kubwira abantu. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Mwene data, igihe nk'iki uzura imbaraga z'Umwuka Wera, bwira Imana ikuzuza imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo ubashe guhamya. Petero amaze kuzura Umwuka Wera, ngo yarahagaze ahamya Yesu, ngo aravuga ngo mwe mwishe mukamubamba, ngo niwe ukoze ibi. Oh haleluya, Imana ishimwe. Atari yuzura Umwuka Wera niwe wihakanye Yesu inshuro 3, ariko amaze kuzura Umwuka Wera arahagarara ku maguru ahamye, ahamya Yesu, aravuga ngo umwe mwishe mukamubamba, ngo niwe ukoze ibi. Nawe rero ukeneye imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo ugende ukore icyo Imana yaguhamagariye, kugira ngo ugende ubwire abo mugendana, kugira ngo ugende ubwire amahanga yose. Saba Imana iguhe imbaraga, saba Imana igukozeho ikara ryaka ku munwa kugira ngo uvuge ushize amanga, nanjye mvuge nshize amanga. Bene data, mureke dusabe imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo tubashe guhamya Imana, kugira ngo tubashe kuvuga Imana. Erega twebwe ntabwo twakishoboza, ariko Imana iri muri twe byakunda. Bene data, Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo icyakora ngo muzahabwa ngo imbaraga, ngo Umwuka Wera nabamanukira. Oh haleluya, ngo muzaba abagabo kumpamya, ngo Yudaya ni Samariya, ngo no komera y'isi. Bene data, dukeneye Mwuka Wera kugira ngo tubone imbaraga zo guhamya Imana, kugira ngo tubone imbaraga zo kuvuga iby'Imana. Ngo umuntu w'Imana yaravuze ati njye ntacyo nishoboreye, ngo ariko shyuhijwe n'umuriro, ati Mana noneho uzuntume. Twebwe iyo twirebye tubona ntacyo dushoboye, tubona tutabasha kuvuga, tubona ntacyo dufite cyo kuvuga, ariko Imana iyije iradushoboza. Saba Imana igushoboze kugira ngo ubashe gukoresha igihe cyawe neza, uvuge ubutumwa bwiza mu myitwarire, mu ngeso nziza, uvuge ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bujya buvuga n'umuntu Bujya buvugwa n'umuntu atavuze, ariko imyitwarire ye, imigendere ye, imivugire y'umuntu ikavuga ubutumwa bwiza. Bene data, nimureke dusabe Imana idushoboze, kuko twebwe turi abanyantege nke. Nubwo turi abanyantege nke, ariko Imana ijya idushoboza. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Dusabe Imana rero dushoboze kugira ngo tubashe gukoresha igihe cyacu neza, kuko ni gitoya. Bene data, igihe dufite ni gitoya. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke tugikoreshe neza, kugira ngo ubwo data azaza kutureba azasange twaragikoresheje neza. Ngo hari abantu benshi bazimira batamenya Umwami Yesu Kirisito. Ngo muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu. Imana ishimwe. Bene data, hari abantu bazimiye, hari abazimira batamenya Umwami Yesu Kirisito. Ni wowe uze kujya kubabwira, ni njyewe kujya kubabwira. Ambara imbaraga rero, ubundi mugire umwete, nanjye ngire umwete, tujye kubabwira iby'agakiza ka Yesu, tujye kubabwira iby'ijambo ry'Imana. Bene data, ngira ngo mbabwire ngo ntabwo twebwe twakishoboza, ariko nidusaba Imana imbaraga izabana natwe, tugende tubwire abantu. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo nubwo utazi gushyomoka, ngo kandi nubwo utari umuhanga, ngo hamya gusa ko Yesu ababarira. Oh haleluya! Mwene data, nawe nkubwire ngo nubwo utazi gushyomoka, nubwo utari umuhanga, hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Ugende ubibwire aba bantu bazimira batamenye Yesu Kirisito, ugende ubibwire abahakana ko Imana iriho, ugende ubibwire abatanye, ugende ubibwire abari mu mwijima, ugende ubihamye ko Yesu ababarira. Imana ishimwe. Ubabwire ko Yesu yababarira, ubabwire ko Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi. Imana ihabwe icyubahiro. Ni wowe rero wo guhaguruka, nanjye ngahaguruka, tukajya kubwira aba bantu bazimira, tukajya kubwira aba bantu bari mu mwijima bakavamo, tukababwira iby'Umwami Yesu Kirisito, tukababwira ijambo ry'Imana, tukababwira ko ijambo ry'Imana ribohora, tukababwira ko ijambo ry'Imana ari ubuzima, tukababwira ko ijambo ry'Imana ridufasha, rikatuyobora muri ubu buzima, kandi rikazatugeza no mu ijuru. Imana ishimwe. Nimureke rero twamamaze amahanga yose inkuru nziza, twamamaze ijambo ry'Imana, twamamaze ubutumwa bwiza bugere ku isi yose, kuko nicyo Imana idushakaho. Imana ihabwa icyubahiro. Uko ushoboye kose aba ari gukora, ushobora kuba wowe udashoboye kuvuga, ariko byibuze gira ingeso nziza, ugire urukundo, ugire kwihangana, ukiranuke. Ibyo ngibyo nabyo bivuga ubutumwa bwiza. Cyangwa niba ushoboye kuririmba, uririmbe uvuge ubutumwa bwiza mu ndirimbo, cyangwa se niba utabishoboye uvuge ijambo ry'Imana, cyangwa niba utabishoboye utange ubuhamya ku byo Imana yagukoreye. Niba ibyo utabishoboye, usure abarwayi, usure aba imbohe, usure abababaye, usure imfubyi n'abapfakazi. Ibyo byose ni ukwamamaza ubutumwa bwiza. Mwene data, uko ushoboye aba ari gukora. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana ntabwo yatanze impano zimwe, yagiye itanga impano zitandukanye. Koresha impano yawe neza. Nta muntu n'umwe udafite impano Imana yamuhaye. Iyo mpano Imana yaguhaye yikoreshe. Ushobora kuba ufite impano yo guhugura, hugura abantu. Ushobora kuba ufite impano yo kuhumuriza abababaye, bikore kugira ngo data wa twese anezerwe. Imana ishimwe. Wumve ko Imana iri kuduhamagara ngo dukore umurimo muri iki gihe. Imana iri kuduhamagara ngo tuvuge ubutumwa bwiza muri iki gihe, kandi tubuvuge tutabugoreka. Imana ishimwe. Tubuvuge mu kuri no mu mwuka. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo igihe cy'isarura gishize, ngo abakozi bazataha, ngo kandi umwami wabo azabakira, ababwira ati mwakoze neza. Oh haleluya! Imana ishimwe. Bene data, igihe cyo gukora umurimo nikirangira, abakozi bazataha, kandi data wa twese azatwakira, ababwira ati nimuze, mwakoze neza. Imana ishimwe. Bene data, Imana ishimwe. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nyuma yo gukora umurimo, oh haleluya, nyuma yo kuvuga ubutumwa, nyuma yo gukiranuka, nyuma yo kugira ingeso nziza, oh haleluya, tuzataha iwacu mu ijuru. Hano mu isi turacumbitse, aha turacumbitse, ntabwo ari iwacu, aha tuhabaye igihe gito, iwacu ni mu ijuru. Niturangiza gukora umurimo data yaduhamagariwe, niturangiza kuvuga ubutumwa bwiza, niturangiza gukora icyo data wa twese adushakaho, azaduhamagara, ubundi dutahe iwacu mu ijuru, aho tuzanezerwa iteka. Ngo mu ijuru nta marira, mu ijuru nta gahinda, mu ijuru ngo nta mahane, ngo nta n'uburwayi bushobora kuhaba. Oh haleluya, Imana ishimwe. Ngo abariyo baguwe neza, ngo ni ijuru ry'amahoro, ngo ni ijuru ry'umunezero, ngo ni ijuru ry'ibyishimo, ngo tuzajya duhora tuvuga Imana, ngo dusingize Imana, ngo tuvuga ngo urera. Oh haleluya, ngo tuzanezerwa iteka. Niturangiza rero umurimo twahamagariwe, tuzajya iwacu mu ijuru, data wa twese atubwire ngo nimuze mwakoze neza, ngo nimuze mwinjire mu munezero wanyu. Mwene data, ndakwifuriza ko wakora umurimo wa data, ndakwifuriza ko wakiranuka, ugakora ibyo data ashaka, ukagira ingeso nziza, ukagira urukundo, ukihangana, ukagira ubugwaneza, ugasura abababaye, kubera ko iyo usuye abababaye uba uri kubikorera data wa twese, ugasura abari mu nzu y'imbohe, iyo uri kubikora uba uri kubikorera data wa twese, kugira ngo tuzabe mu ijuru aho tuzanezerwa. Niturangiza umurimo wacu, data wa twese azatwakira tujye mu munezero wacu. Biharanire nanjye mbiharanire, kandi amatabaza yacu ahore yaka. Imana itugirire neza. Ndabwira n'umutare wa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, igihe ni iki, mwakire ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi, ntawe uzi umunsi w'ejo, niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire uyu munsi, akubere umuyobozi muri byose, kandi akubera umujyanama, kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe, ahubwo ni amahitamo meza. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushime neza n'urukundo rwawe, dushimye ko wabanye nawe tukaturinda. Mana, wagize neza, tugushimiye kuko ubutumwa bwo mu ndirimbo muririmbyi yatubwiye ngo Yesu umwami niwe utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye? Data wa twese uri mu ijuru, turakwinginze kugira ngo udutume tubashe kuguhamya, tubashe kukuvuga, bankurikiranye batume bahaguruke, bambare imbaraga, buzure umwuka wera, kugira ngo babashe kuguhamya, babashe kukubwira batakuzi, babashe guhamya kubabarira, babashe guhamya kuriho. Mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zawe zikomeze zibane nabo, abarwayi bakize, abafite intimba n'agahinda b'amahoro yo mu mutima, badafite akazi kabahe, kandi ukomeze wagure umurimo wawe, ugabanye abarimbuka, wongera abakizwa. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe buri iteka ryose, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ibamere umugisha kandi ikomeze ibiteho, ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo, naho ubutaha, bye.